bwa mbere rwose ni sawa utaha azagisoza we ni sawa performance ari sawa operation twe turi kuyita gasogi yagarutse mu mwanda yaditwa ngo iki operation operation nibyo ngo yagarutse kwitegura match ya Al Ahly na Belouizdad de 16 ku gatanu kurikira umudaba yifite aba yifite voyage gusuri mutana muntu ahora mu ndenge lefa munsi magnifique mu murinde kongera kwandika ikintu cyose yanditse arakotora rwose uyu munsi sinzi ukuntu byamugendekeye iyo ni ukubera match nimugoroba rwose yanditse football feminine hano reka reka feminine football feminine muri antuza se iri gutambuka muri hasi niba tubwire operation uyu munsi bayite ngo iki operation amano tubwire kuri YouTube gasogi yagarutse muri champion yaranakinnye ikina na Kivu Sport muri champion yagarutse muri champion yandi kugenda kuri titre ya magnifique ati Kenesi yagaruye gasogi mu mwanda oya Mfike nawe aranduranya gashobora kuba atari igihangano cye ngo operasiyo gusubira ku cyo wanditse Mfike rwose Jisi ngo n'ubundi uyu munsi aje afite gahunda yo gukora ibyo yatumenyereje gacima akazi umuntu no muri 2024 usabye imbabazi imbere y'abandi Operasiyo turayiharagise adusobanurire aje mu kiganiro ari ku mavi nshaka gusaba imbabazi uradusobanurire ariko icyo gihe nemeza cyo hano hari umuntu yigeraga avuga ko Kenesi yavuyemo ni wowe wowe warabimbye ngo ntabwo Kenesi yagaruriye iki ariko twese tukaba tuti safite ubushobozi bwo kuvamo twese na dukuze utaraha nawe yari yari position ye kuko yagiye ariko se koko abifitiye ubushobozi amazina ari hano kuri YouTube twese twavuga tuti nta muntu Kenesi ntabwo avuyemo agiye kugira ati akagaruka haba ku bwende bwe cyangwa se aganira none se ubu yaganirizwa aragaruka ura munsi nanze kujya kuri stade numvaga ko ari buze kuza numvaga match itari buze ku yihe ku gatandatu numvaga navuze ngiye yo match ntibe sinaba mpombe kipe iraza koko cyangwa numvaga itari buze ku oye nari kwirirwa njya kubireba ikizi kandi narumvaga ari mpaga izina rya operation rero muri reke kubera iki ntanaje buzemo ibitutsi we nta bitutsi tuzi ibyo bavuze ntabwo aribyo turi bugendereho turareba operation izina ryiza ritarimo kwanduranya amazina abantu bari kumanuka hano byo ndi kubona arimo ibitutsi kuko yagarutse kuba yagarutse kandi tugomba twasezeranyije abanyarwanda ko tugomba gukurikirana kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa nyuma iyo operasiyo tugomba kuyikora cyakora hariyo mbonye umuntu avuze numva byaba byenda ariko nayo irakariye yihe operasiyo umwana murizi oya operasiyo umwana murizi batubwire operasiyo kabisa tuyite ngo mujye kuri YouTube yacu ya Fine FM hari ikindi kintu gitangaje yongeye gutangaza ko bivanye hose ikintu kijya gusa nacyo urisego yakonje utekereza ko bizasaba imyaka ibiri atarabitangaza ariko murandasi oya zabita umva ko imyaka ibiri yashira ataratangaza ko yongeye kuyivanamo oya ntabwo bishoboka yaba atakereka atari hiye reka mwanda uba mwinshi avanamo abanyarwanda niba bagiye kuri YouTube ya Fine FM batubwire operasiyo bayitoye iki hari izo ntari buze kuza gusoma umuturanyi we ke Sadat yari yavuze ati ndaje kugutabara nambarira umuvandimwe oya ariko burera ke nkubwire ariko inshuti we na mubyago na predictinga ko Sadat ashobora kuba amaje ati ikipe yawe ntangahe nyigure oya cyane Sadat ashobora kuba amubwiye ati wabundi wayimaye nkaye kugure ahubwo ngemekereza ko Sadate yari aje gushyigikira inshuti ye nawe yateje ibibazo bikomeye cyane mu ikipe yitwa Kiyovu
Sadate se sinzi niba turi bubona umwanya yaguze tica miliyoni se yaguze tica miliyoni zarya ikipe mu muri preparation za match byabacanze abakubise akanyenye umusirimu shua ijana kijana Je t'aime. C'est un peu comme ça. Gutes. Chipe yivanye mu rushanwa. Ni se yivanye mu rushanwa. Gese yivanye ntabwo yigeze yivana mu rushanwa. Se hari match yabaye. Ni banditse. Ni banditse baruwa. Ntabwo banditse bwa ko tuvuye mu rushanwa. Banditse bavuga ko. Bamenyesha. Bamenyesha. Babisaba. Babisaba. Yego chipe yari kwiye kubifite nka kativito. Ariko urumva ni troll. Ni troll. Ariko je nasanze bye president. Ibura amafaranga. Ariko nyamara ko yarashakaga kugira ngo maze niba yayigura. Ihi nge nibyo na predicting. Akaba yayigura se Sadate. Oya sije ku kanyenyeri yatanze muri cyo. Oya cyatangira kuvuga Kenny sagitangira kuvuga ko washobora kuyikuramo niki. Sadate yavuze ngo iki? Sadate yavuga ati ikipe. Statement yarayikoze. Imaze gukora izina. Yayigura. Iyo statement irahari. Ntabwo yayikoze nyine ariko abantu benshi abari hafi. Abari hafi. Hari n'umunyamakuru mugenzi wacu abyumvanye atugiganira bisanzwe. Birashoboka ko ariyo mpamvu barimo banegosiye. Oya nge mbivuze ariko ariko mbibonere hariya mvuga ni Sadate. Baraziranye bimeze nka bya bindi bya muhanuka wenda n'umuhungu we muhanuka. Baraziranye kuko ariko hari ukuntu. Aje ngo yaramubwiye ngo yawe ngo papa ngo ndasimutse ngo bitu mutwe kwijuru. Eh. Eh, agisohoka hanze ngo muzi yaramureba araseka aramwe ati sha. Eke ngiye ifoto yanjye yo hiye. Ati cyocyo. Cyaranyagije. Ariko nubwo bari kimuraze ngo bwite nyaboneka. Nyuma kirakiza. Umukira muraze. Operation tute mu kireje tujye mu. No rero umu Sadate na Kenesi. Na mateka maremare ko byatangiye cyagiye Sadate ari muri reyo. Uyo waratse. Kenesi nawe openeri ntabwo yacaga ku ruhande. Akamwita amazina akagira gute. Cyagiye amutwara umutoza. Atwara gusukasa atwara na wa mukinnyi. Sadate yaje gukora operation kugira ngo acecekeshe Kenesi. Amusaze. Abantu baramubwiye rero hari ukuri umukoza akantu kanyako. Yahita ashyuha. Sadate ubwo arabanje yikojeje kuri kumunyeza mu kimenye. Kambe uyu kwizera. Kwizera Olivier. Ariko byahere kuri Boro Bota. Kwizera Olivier aba asinyiye Rayo. Amukubitizo miliyoni ndumva ari zirindwi. Harimo ni ya munani yo gusubiza Kenesi yari yaramuhaye nk'avance ariko nta masezerano yanyaye. Ariko yari afite amasezerano adasobanutse. Oya ariko byagaragara gatyo ntabwo yari amasezerano n'uko nawe wagunguriza amafaranga gura ibintu nk'ibyo. Sadate ababikubira bara Sadate ashobora kuba ari umunyamategeko cyangwa afite ahantu amenyera ibintu bijyanye n'ingingo. Umwe mu bantu bazi umupira usobanutse. Sadate agira connaissance generale ku bintu bijyanye. Iteye ubwoba pe. Asomyemo abona ko ntacyo iyo nyandiko yamara. Yabonye baramusinyishije. Ntibirangiriye aho ubwo adoda contract. Kandi siriko ararandika ati nyaboneka niki yandikira kimwe. Ati barasetsa. Kwizera. Ati barasetsa. Kwizera naramusubiza ati uhubwo mfitiye miliyoni niba ari 99. Ntabwo mbyibuka yabaruwa. Ariko Kenesi ubwo abararutsinzwe ntiyanyurwa. Sadate rero aza kubaza umushahara wa Bukasa. Amenya ko utari munini. Menya ko ari icy'atanu. Amenya ko ari icy'atanu cy'idolari. Byari bibiri. Noneho. Byari bibiri magana atanu. Reka mukubite. Yari icy'atanu. Yari icy'atanu. Yari icy'atanu muri gasatsi. Yari icy'atanu. Ariko kintu ko mbese mwereke gi gitwara ko uranyagira muri reyo. Shwa yari icy'atanu ahembwaga muri gasatsi. Noneho ndaravuga ngo mukubite. Shwa. Anza ko twe tuzi ko ari bitatu. Reka mukubite bine ariko ishuri ebyiri by'umunani kashi.
Satani nukwariche mbega. Bahuri la kurusengero. Murumva. Reka turumve rezisi. Satani arareba ati aha hose ke nisafite ya maso n'abanyamakuru babivuga. Plastida pfa bahura kurusengero kakiye. Harantu bahuriye kakiye kurusengero rya munsi yo kwa resident wa ambassade wa America. Ehe. Barabiganiriye ibintu byose barabirangiye. Nabukasa. Nabukasa barasozanya. Kenisi yari businyishe ukasa yari amasezerano yari arangiye agombaga kuronovera ariko arayiva muri hara kuri shiki kubi ni kuri shiki hari ofisi ya gasoji ni muri shiki abanyamakuru bagomba kuba bara ariko Sadate yari yakoze operasiyo anyura ku banyamakuru bandi benshi barimo ba anta nabandi benshi ku buryo baza ko bahari ariko baza gakintu ko kagenze bakamumubaza batwe nta mutoza tubona bimeze bite Oya umutoza nyine yashu yari buze ariko afite amasezerano hakaba ari ubumaze mu byukuri ko biri kuva ko no muri wahasinye bimeze bite umutoza nawe yemeye ko ahitagaragaza amasezerano tugende wareyo bagakoma karuru hagashye hagashye cyakora Sadate ariko yagiye bitari bya Sadate Sadate yakuzasaba press conference umva press conference yari isanzwe ihari yo gusinya kwa gasoji ibyuvugane bibi noneho wese Sadate kubera guhangana na Kenneth yamuhaye menshi amutegeka ko ari butangaze ko ari umutoza wa Rayo muri press conference namwemeraga yari yo kondisi Sadate iyo bitabe covid ariko asubiza umupira mu bantu naganiriye nabo humva umupira wahumeka pe arahumva afite ibitekerezo reka kubeza operation cyari kyaje kubimenya ariko mata muri ba bantu bari bateguye imfura yacu kuza abibaza Kenneth abasiti ko umutoza wawe numva ko yasinyiye Rayo aba harahiye press conference itihagarara isa nkaho isubitsweho nyine minota ariko Kenneth yaratangira kujya mu negotiation arashya arahishira nyine ijisho rahinduka arahinduka ajya ku matelefone agira ati ariko biza kurangira umutoza aje muri uko kubuza baje bagane babanje kuganiraho akanya gato mu rwego kureba uburyo babihengeka kugira ngo gasogi itabiseberamo nuko ro byaje bakoresha press conference nari nyirimo ariko wabaza ate se gasogi muzakomeza nk'abati jewe gasogi ndayishimira twabanye neza ibindi ubwo byazaba ari nta umenyejo hazaza batubwiraga nyine bisubizo bidusispanda mu hagati yo mu rujijo ariko biganisha ko nta atasi icyari kitujyanye kitari bube birangira uwo mugoroba kwanza Sadate na bamunabande hari abantu bahuye yari cyari kigare cy'abantu Sadate ubwo nawe yaramaze iminsi ageraniwe bamuvunye bo babureka inkoresha ngo bamumereye nabi na bafu bande ahita ajya kwa ba Prosper ahita ajya amahitwa Matina kwa ntu kwa Maitre Fred Matina ngo bashyiraho live ko nabyumvise ko twakoraga kuri studio umuntu aramamagara ati ngwino hano hari live ya press conference ya gasogi ndamubwira ko rero jewe ngiye kuri press conference nyirizina hari umwe mu bakozi bakoraga kuri Matina yamubwiye ati hano turi umupapa seba ati ndabona hari ikintu kigiye kuba gishoboka ariko kiraba giturutse kuri press conference barimo kwinstala internet kugira ngo baze kubyerekana live twebwe ugiye nahise njya muri press conference ubwo rero abamukomye aho ngaho ha kabiri reka dukoreshe iyo nyito undi nawe tutwara kasa amakuru mpagazeho ndumva Ngrebere shaka ko yarari muri operation oya kasa nta kibazo kasa n'undi bari bamuretse abareyo ntibamushakaga bavuga ko ari umutoza utsinda ibintu batumva uhorunganya udatsinda ibintu nk'ibyo reka noneho Kenisi ngo Sadate amubwira ati rero niba uzongera kugira ikintu nyita kuri radio yawe namutatu namusinda ndamutwara niko yese amubwira ati ndayitsinyisha ikipe yawe yose ati nta mukinnyi n'umuri wawe wabwira rero ati ndemera muzabura icyo mbahemba imanza zizavuke nyuma atariko bose ikipe ndayimurira hariya Kenneth nibwo bemeranijwe ko acisha make akemera ko akubaha Sadate ashyira baro hasi ridiru hagati y'ikipe transfer n'izindi nuko byagenze birangira kurumva bahujwe izigo isa nkaho yari kirimo hara ntekeza ko no kuganira bashobora ko baraganiraga mu migani nta migani turi kubona anicu tubu aha rero wowe ndavuga no kuri stade turi kubona muri iyi foto turi kubona Sadate yafashije Kiyovu gutegura gasonyi gasaga no yifashije ariko yanafashije Kiyovu aho niyo bincangira kuvuga ngo yatanze akanyenyeri oya ndi kubwira nyine ako kanyenyeri kari kagamije iki no gutegura neza match kuko yagatanze mbere ya match afashe chipe ngitabura kuri match
Oya kuri Imana. Oya no kugira ngo itegure. Oya nese itegure gasogiye. Itegure gasogiye. Ryice byiri. Ashobora kwatrika nkanda kakanyenyeri abayovu basigare baryana hagati yabo uvuga bati. Mugani yaje kuri Imana. Ariko nanone Kenisi navuga ati nategure. Umuriro wa. Ukuri yaje kuri Imana. Uri Kiyovu. Urumva? None se ugurambira ibaze Sadate kuza kuri no match ya Kiyovu. Na nagasoje ubundi nizari harije aburakanya pe kuko aka ni umusportif asho kuko abayobo bo baravuga bati ni gute tugezaho Sadate ariyo dutegurira match yabaha yangaheza ntago bayabona ibihumbi ijana yabahaye buri mukinyi wabyiboneye nta bimwibarije Sadate ibihumbi ijana bamukurikira ndavuga ndamwandikira nimugoro arambwira ati ni giye nsanzwe mfasha Kiyovu ati nta gishya rwose ariko yigeze kuba kugira ashaka kugura tike ya miliyoni ati yigeze no kugura tike ati nubu narayatanze bisanzwe ibihumbi ijana gusa se gutegura match ariko se bari ibyo kuba ibihumbi ijana ziko habonetse undi w'ijana ari 10 kuri buri mukino none se yatanze ijana kuri buri mukino cyangwa ni ibihumbi ijana gusa oya ni ibihumbi ijana ubwo yatanze yo bakeneye nyine rwa musa yo kugira ngo bagore se haraba barengeje cyangwa se muri Kiyovu nta numwe barengeje nkayo ngayo no mu bayovu busanzwe mu gutegura match bayemeze bayarenze Hawa ya rinza yunga hawa. Sadate nda mgembira. Muzima chani. Sadate. Operasyon se mga isi nguchi. Operasyon mga isi nguchi. Zina tuwari leti. Zina na wanyari ya tezi wibazo mugani. Kwele. Benshi bayisize nari rimeze gute benshi bayirisize niko kwanza ni na match imwe turabikorera kwa gasozi muri champion ni match imwe turabitwarira hamwe aya yaba kuri ni Kiyovu na gasozi nyine zakinaga zikanganya kimwe kuri kimwe manyifike natubonera amashusho turigaruka tubona turi match nyine zina half time undi yasaga nkaho yari yarangije match koko ibitego byombi byabonetse muri half time niyo ngira Dani ndetse na Adieme watsinze igitego gasogiye kangana no guselebra nk'umuntu habaye. Operasiyo amazina remereye, amazina remereye rwose. Yo wapfa guhumirizamo n'umwana murizi izindi. Bayita umwana murizi ntari. Zirimo amagambo mabi cyane ntabwo ari byo. Batwaye akoresha hano ntabwo bikunda. Ariko ikipe yaragarutse gisa n'andi bintu byinshi mfite byo kuvuga. Kuko nari nabivuzeho bihagije. Nabivuze ndivuga ko nanabiteye mu rwenya hano mvuga uburyo iyo nateretaga umukobwa akananira ibyo namubwiraga akazana sababu zo kuvuga ngo mfite ngundi ngo mfite iki ndivuga ko nababwiye uburyo namubwiraga nibyo bintu barabivura bigakira nabwira nti rwose uwo muntu uri mumbwira ngo ufite ndaza kuguformata ku buryo nimuhura muzongera mukibwirana bushya mugahera kuri zero nitwa Regis nanjye nitwa gutya so ibyo rero nabitangagaho urugero mvuga kuri Kenisi mvuga nti icyo nzi cyo ubwo bushobozi ntabwo afite kuko kuramo ikipe muri shampiyona hagati muri uru Rwanda rwacu tubamo tuzi uburyo ruharanira ikintu cyose cyahesha isura nziza igihugu cyasa neza twabitinzeho cyane ariko nari mbihagazeho rwose numvaga bitabaho mu Rwanda kuvamo yavamo ariko uburyo yashaka kuvamo ntibyaba mu Rwanda ntibyabaho byakunanira bakagutera forfait imwe ebyiri eshatu nabwo abantu bakayintervena bakagufasha ugasoza shampiyona ukamanuka sibyo cyangwa se ukavuga uti sezirarangiye ndabona ntazategura sezo y'ubutaha ni mushake hazamuka izindi ebyiri ariko faze rirarangiye faze rituru nibwo igitangira ukabyuka ngo uyu mwanda nkuvuyemo nko ikipe yanjye mu mwanda muri iki gihugu cy'u Rwanda ukagenda waburinde ntabwo byashobokaga ntibyabaho ahubwo icyo bikora nta kindi iyo uhubutse nka kuri ukavuga ibintu bidashoboka nawe uzi neza ko utabishobora birangira ahubwo abantu bagucijemo ijisho ukabihindura umujinya uvuze wese ukamutwama ugatangira kutwata ugatangira kuvuga ko ntacyo dufite turi abakene tuvuga ibintu
kubera wenda inzara n'ibindi bitewe n'imyumvire yawe ariko reality bari reality ukuri kuba ari ukuri hari ibyo udashobora gukora dushima ibyo wakoze dushima rwose investment wakoze dushima contribution yawe mu mpira mu gihe wamaze ariko ibyo twakubwiye twari tubihagazeho icyambere nturi umwere muri byo ku buryo wavuga uti ndabyutse mvugije induru merewe nabe oya nawe wari ufite mu pari yawe so inzira yari nziza yo kuvuga uti rero ibi ndabona bingoye ukegera Ferwafa ukegera League kwabwira uti ndabona njyewe binaniye so sezita hawenda sinzakomeza mwakwitegura ngiye gutegura nange uburyo nzasesa amasezerano y'abakinnyi banjye nzagirane ariko urinde ubyo kugasesa amasezerano y'abantu 30 bose ugomba kubishyura aka 30 gusasya bona star urasesa ikipe abantu hafi 40 na urasesa ikipe y'ubwawe ishobora kuyigurisha ukagira y'ubwaruza muyo washoye muyo wahombye muri investment wakoze mu ikipe wabura umukire bingana iki ku buryo ubikora gutyo hari impamvu nyinshi zagaragaraga ko ibyo uri mukora bidashoboka nge numva Kensi nibikomeza gutya icyo kandi nabivuze na mbere nabivuze na mbere inama ya mbere ndayigira Ferwafa ntabwo umupira ukwiye gukinishwa gutya ntabwo ibintu bikwiye gusuzugurwa gutya umuntu akabyuka akavuga ibyo ashaka agatuka umupira agasebya umupira akagira ate agasezera ibitagenda neza turabyemera ariko ni mwebwe nka Ferwafa mufite inshingano zo kuganira n'abanyamuryango banyu mukanabishakira ibisubizo niba rero ari mwebwe ubwanyu muri mu mupira abanyamuryango musohoka mukatangaza ibintu nk'ibi bidashoboka mugasebanya mukavuga nabi nta murongo ibintu byanyu bifite mukwiye gushyiraho code of conduct mukwiye gushyiraho reglement d'ordre de l'interieur zigenga abanyamuryango zigenga abaperezida uko bagomba kwitwara ibivugo n'ibitavugwa hari ibintu byinshi Kenisa akora by'amakosa ntabwo ari byo hakwiye gushyirwaho umurongo abantu bakamenya ngo perezida umurongo we n'uyu perezida w'ikipe agarukira aha guhora akora interview mu kibuga ari perezida w'ikipe nta mutoza tujye twumva wagasubira ibyo nibyo twese tugaruka abantu benshi ibyo nibiki ari akwiye kuvuga ariko akagira uko atanga interview ku ikipe ye arabyemerewe ariko reke n'abatekinisiye tubumve sibyo match irangiye byabaye nyine ikintu kiri official ko umutoza wagasubira ntago ari buze kuza kuvuga turavugana na perezida kandi mu ijambo ku batoza afete ari n'ukuntu ni naho match birangiye n'ubona bitaribyo uburyo yitwara muri tribune ntabwo ari byo bazabikurikirane barebe ntabwo ari byo oya arya vaksiyo yize gufata umugabo umwe aramujegeje umutwe ubabarire yaba amagambo bavuga yaba mbona nyine ni byose nta ni ibintu nyine yahagize ntabwo ari VIP hari aha nimuzongere kutubeshya ntabwo ari byo rwose hari ahantu ubu kwiye wafata nka rikari ukamujegeza umutwe ndabona mu celebra uya pano guselebura sinzi akishari bayi kumusifuzi aragenda ajya kuri ntunguza ku mupapa uyu nk'umwe mu basifuzi amufata gutyo umutwe rajigize ati nibiki njyanye nibiki njyanye byose ni ibintu byo kugira nta muntu ukwiye akaba nk'ikintu agahaguruka akajya kare nk'umu president bari gukina nka match wenda nimba ari nka Rayo cyangwa n'indi kipe runaka kaza kamu fixing kuna mutoke nzi ibintu nyine ukabona nyine ntago byose ni ibintu ukabona ntago biri VIP guhabwa umurongo bikagashyirwaho imirongo ngenderwaho abantu bakagera ntibarenga imirongo ubwo nabo bazaba bafite ikibazo nizagoma ari umwanda nyine ni inama ugiriye Ferwafa inama ngiriye Ferwafa hakwiye kujyaho imirongo reje ntabwo mugira inama namugira ni uko ikipe niye ibyo twese turabyemera turanashima ibyo yakoze ariko Kenesi ntabwo ari imana idakora amakosa sibyo ntabwo ari ni umuntu nkatwe twese ushobora gukosa ushobora gukora ibyo tutemera ushobora kugira so ibyo akora byose hari ibyo tuzashima hari n'ibyo tuzanenga sibyo yego ntabwo rero ari ntakoreka ku buryo ntawe uzamuvuga ngewe ndabimupromisinze ibyiza nzabivuga ibitagenda neza nzabivuga ntabwo ngewe Kenesi yankanga ngo mbuze kuvuga ni umunyamakuru azi neza freedom itangazamakuru rikwiriye niba afite ikipe ntabwo izabaho itavugwa ntabwo izabaho itanengwa ubuse ko yagarutse ko twapfaga ko yakuye ikipe muri shampiyona ko ari byo twanenze
akaba yagarutse yabaye umugabo asa dusaba imbabazi aravuga ati nababwiye nabi narabatutse navuze nabi abanyamakuru baneze uko nakuye ikipe muri championa ko nasheshe ikipe babinenze mbasabye imbabazi ubu yabikoze oya oya ariko gihe cyo numvise nabuze numva ikiganiro nandi yagikurikije kubi kugeza kubigarura mu buzimwe cyangwa indi ariko biragoye yavuze ngiki yavuze ngiye ikiganiro nakurikiye yavuze ko hakwiriye inama ya yabayobozi abaprezida ibyo narabyumvise babarira mu gitondo babarira ibyo narabyumvise biri abagita kuri indimi arase twakoze imisasi akarenza umunwa karushye hamaga karushye hamaga rego nicyo nabonye ari kurwana nacyo aha ibyo byatangaje ibyo yaravuze muri interview reje niyumva ikiganiro yakoze nyuma ya match ibintu yavuze no kurya indimi uravuga ngo development ngo irahari ngo bakini tugikinisha ngo nabo ngo nabo nabaje mu gikombe cy'isi ngo ibyo bintu bihuriye bihuriye n'ibyabaye ejo ariko kurwana no kugira ngo agarure ibyo yavuze nyuma ya match ya ESC noneho kuko ari ukuntu umuntu akomeza no kwihuta mu kintu umva yari bivuze ariko ntibyanarangira aho gusa ahubwo akomeza gusa n'ubisementing ashobora nk'ubigensista nta tibese nk'abihagazeho ati noneho sinarindakaye nabitakaje nabitangaje nabitekereje mu bigano byakurikiye icyumweru cyose gishize regara yatwikiye mu YouTubers ntabwo yari gutwika ariko ntabwo ari ugutwika no kuko nabayikoreraho ntabwo navuga ko ntazabyumve gutyo ntabwo gutwika nyine yatanze inkuru yatanze ntabwo ari inkuru ariko ariko icyo nge navugaga kuri Kenisi numva nge n'inama nanjye namugira ibi bintu si ubwa mbere bibaye si n'ubwa kabiri numva yagombye nawe gutangira gutekereza ko n'abantu abwira ni bamwe burya abantu baba mu bintu bya siporo batega amatwi ibiganiro bya siporo usanga ari bamwe baravaho bimuriraho bajya ahangaha abo bantu ariko benshi buriya monde digitali yafashije n'abantu niyo waba utaranizeye yabafashije kujijuka umuntu ashobora kujya kuri YouTube kandi atazi gusoma no kwandika akamenya aho kandi ibintu akabyumva abantu ari kubwiraho n'abantu bafite inyurabwenge yishaka kurwana n'ibyamusize hari ibyo yavuze biragenda kandi burya ijambo ryagiye yirwana nabyo ahubwo aho kugira ngo akomeze asobanura uburyo ibintu nyamara hagombye iki atarigeze abikora nabyihorere ubundi inzira yari nziza yari ugusaba imbabazi agasaba imbabazi ko yavuze ibintu bimucitse wenda ahubutse abihubukiye atabishishojeho cyane kuko bigarutse twese twaremeranwaga ko nawe bwarabizi ko ntabwo twese tuvuga tuti nubwo avuze ko ayikuyemo nta cyane tuzayibona tubibonye ntibyapfa gushoboka wari kujya nkavuga nti aramutse koko abihagazeho jye nabyishimira cyane bwaba wenda ari inzira wahisemo gukemura ibibazo biri mu mupira ni iki ariko twese tubona ko tutazamukundira Kenisi yishaka utubyiniro yishaka kwihindura intwari muri iyi saga yose ivuyemo oya akishe make asaba imbabazi abanyamupira imbabazi abasaba si uko yakuyemo ikipe mu mupira ni uko yagiye mu bintu azi ko bidashoboka agakomeza no gukomeza kubitsimbararaho sibyo gusareje waba ubyoroheye wenda ukoresheje ngende kuri position regis yari afite regis ibyo avuze nibyo ngende kuri position yo kuvuga ngo nabasha kwikuramo agahari umupira ariko hari respect hari bose bazi ko ibyo bintu bitapfa gushoboka ibyo nibyo ariko nuna na respect uwo mupira donc atigeza yagombye kuba yera audience imukurikira kuko ni umunyamakuru yego Kenisi nabanze rwose acishe make abone ko ntabwo hari abantu rwose batajya baganzwa nka Rikari niko ameze Rikari ashobora gukora ikintu akavuga iki akadefana ikintu kidahari agakomeza kubihagaraho bibona ko atari cyo nawe mumeze kimwe gusa nze ntabwo meze nka Kenisi ahubwo uye buretse gato Regis utanze po yawe Regis buretse nyine buretse gato mubona ko uvuze po yawe uvuze po yawe uko yumva sibyo ni namugire Kenisi mva ngiye uko mbyumva noneho icyo nicyo niyo nama ya mbere umugiri yishaka kuba intwari muri ibi bintu ntabwo bimuhindura intwari abantu bafite uko babyakiriye barabimunengeye bamwe ntibatinyuka kuyimubwira baba inshuti ze za hafi n'abandi ntawe utinyuka kumufesinga ngo amubwire ati Kenisi ahangaha rwose aho rero ni ikibazo cyo kwita mu fesinga yatabwiza Kenisi kuri cyo kwita mu fesinga none se wakora amakosa nyine abenshi kuko ngewe Kenisi buri muntu afite uko ateye sibyo hari abantu badakunda kuvuga bitari ibyo batashaka iyo ni natire y'umuntu ariko ntabwo nanone umuntu akwiye kujyaho ngo be intare
duka abantu batinye kumubwiza kuri no mu bidakwiye irifa kwakira ko ariko kare hari umuntu ubaho mu buzima abantu nabantu yempoza gusa abantu yempoza tabemera ari abantu bateye gutya abana nabantu nyine yempoza yempoza nta uhari ko mucharenge nabidishi abantu bari ruhande babenshi nabidishi reka bivuge gutya ejo bonde reka mbaye experience akantu gatoya kubera abantu bose babwiraga ati midishi akubwiye niyo mpamvu nanzurwa rugero abantu yapfuye bidishi abantu benshi ariko nabo bantu narekereza ashobora kuba bari kubera ko babanje no kuganira efise ntiwigeze umucyarenjinga kandi ni inshuti yawe ujya kuzitegereza operation nabugeze bivuze nawe umuntu we hafi we wari kuba wamubwiye ati aho kugira ngo utekereze kuza gukora operation yo kwikarenza ukwezi kose wakabaye kandi regis yemeraga regis ntabwo regis yigeze acyarenjinga kandi kandi ufite ahubwo yaramubwiye ngo inga rero gushoboka azayikuramo warabimubwiye cyangwa ibyo yakubwiye byose warabyumvise ashaka n'ijambo de regis impamvu atarivuze kumugira iyo nama we yarambwira ati aramutse abikoze akabishobora ni umuntu w'umugabo we yari kumwankarajinga kwivanamo bitewe n'uko yabyumvaga ntabwo yari kumugira inama ngo aretire ibyo yavuze kandi yaremeraga ibyo yavuze ahubwo Karenzi hari ikintu ari kuvuga yari gutekereza uti ubukenisi azongera ajya imbere y'abantu habaye nk'ikintu azongera vuba ati misifurire uyu mwandiki azatika yongera abyo kuvuga umworo bitaje ishatse ubu ngubu aka kanya papa akavuga ati noneho tumukomeje buri munsi reka twikase Karenzi yarakomoje ikintu kimwe dukwiye kumenya aba bantu bo mu makipe badufiteho image sibyo donc nta opinion tugira turakoreshwa sibyo nta opinion yacu tugira abanyamakuru nta gitekerezo cyacu tugira ahubwo turakoreshwa donc iyo ntemera ikintu sibyo ubwo mfite undi nkoresha sibyo iyo ntumvikana na Aime ubwo mfite undi numvikana nawe donc ibyo mvuga bishingiye ku bitekerezo by'uriya muntu umpa amafaranga runaka donc mfite umuntu nkorera nubwo atari kubyemera ntabwo mfite ibitekerezo biri independent iyo niyo image aba bantu badufiteho mu mupira ejo bundi nari ndi mu hariya mu mujyi kuri UTC nshakirana n'umuntu bita General Ndorimana François ni muri iyi weekend General yari kumwe na madamu we hura nabo kwa kundi uhura n'abantu nta yindi nzira iharutse mu facing akamusuhuza niyo nshaka guca mu yindi nzira ntibyari gukunda kuko bari imbere yanjye none se wari kwica mu bundi byo nta cyari kwinjisha mu ndakubwira ko yahuye teta ntabwo muri situwasiyo ku buryo mutavuga nanjye kare hari umuntu wahuye ndi hano hasi musuhuza nyine ariko rero ntari buze kumusuhuza iyo hari ubundi buryo bubaho bibaho ko uhura n'umuntu wumvaga atari cyo gihe cyo guhura nawe turakubitana turahatura general arambwira ati wowe na regis Karenzi wari inshuti yanjye sibyo turaziranye ubu koko kunuka bigeze hariya kumara bikaba bigeze hariya mwari mugamije iki ubu amafaranga ya Juvenal niyo dupfuye ndamubwira rero General mbere y'uko tunavugana sibyo ndashaka ko mu mutwe wawe ubanza kwikuramo ko mwanga hari amafaranga ya Juvenal yahaye amafaranga ye niyo mwapfuye ujya guhaye ubwo mwandi mwapfuye ntabwo Juvenal yampaye amafaranga Juvenal yampaye ndamubwira nti kugira ngo noneho ubyumve neza ntihari aga serivisi nahaye Juvenal urumva aranyambura wowe njyewe sibyo donc nashaka kumwumvisha ko niba ari ikibazo cy'amafaranga ahubwo nari gushwana nande niwe nari kuba mvuga nabi Juvenal sibyo kuko hari agaserivisi yashakaga arakambaza
ndakamufasha kandi kaza gukunda gacamo hanyuma muheruka ubwo tegereza akanyenyeri rahebe oya ntabwo yari ntabwo ari ibintu byoroshye ni kontra ni kontra yagombaga kubahiriza ariko na ntavuze wenda zayubahiriza simbizi n'umwishyuje bo byarangira yazo kwashaka ugamaze no kumishyirizamo nibyo bitwengeye nuko bishire kwa yo niyo takwishura ntago byatuma mpindura opinion yanjye kuko numva ibintu sinashaka kumwumvisha ko general niba utekereza ko ari n'igiceri kimwe Juvenal yampaye uribeshye cyane siko nkora urumva ndamubwira wowe general uri kumwe na madamu wawe hano ndabizi neza ko wenda warakaye ko ibyo twavuze kuri Kiyovu nawe na Juvenal ariko ndabizi neza ko ubu uyu munsi nyuma yo kwicara ugasezera muri Kiyovu ukicara ukitekerezaho urabizi neza ko ibyo twavugaga byari ukuri urabizi neza ko utashobora Kiyovu n'ukwezi umudamu wawe ngo yari hano sinzimura ntago washobora Kiyovu kuyiyobora ukwezi yaguhumbya sibyo uracyari umuzo jeune uracyari umugabo wishakisha nka twese ntabwo ufite amafaranga yabyimba Kiyovu so ibyo navuze n'ubisubiyemo uhari n'umugore wawe ntacyo mfa nawe nzi neza ko niwitekerezaho ukamara kuva mu bintu bya Kiyovu ugatekereza utakiri muri ayo matiku n'izo nduru zo mu mupira n'abakuri mu matwi n'abakubwira ibi nabwira ko Karenza kwanga nabwira ko Regis ari cyo mupfa n'abakubwira ko buri ya Regis cyangwa Karenza ubahaye amafaranga bakuvuga gutya ugatekereza neza ukanariza ibyo twakuvuga uzasanga ari byo kandi tuziyunga ngize amahirwe twahura nanjye akambaza nk'icyo kibazo nabanza kunamushyira ukundi nkamubwira ibyo muziho biri byo birireye ibyo bihure n'umupira ntavuga bivuze nibwo ahubwo yabasebye kandi ndabifite byinshi bitari munsi ya bitanu ariko bimwe bya nyuma na nyuma ntabwo rero urwo rwego yakoreye mu mupira se cyane urumva birahari so ariko nabimwibwira hagati kugira ngo nyine mbimubwire namuhingere ebyiri yatumva koko ko abantu bakwiye kutugiraho image yuko natwe turi abagabo bashobora kugira kandi ibyo bintu bifite umutima wanjye gusa nta n'undi nabiganiriza keretse ari we bashobora kugira opinion y'ikintu uko babyumva nta wundi we influence sibyo uko bumva ikintu so niba wowe uri president w'ikipe uri Kenneth ukaba mu buzima bwawe ntaragusaba amafaranga kugira ngo uvuge ikintu runaka ukugishaka kuki utekereza ko ninkivuga gutya hari uwampaye amafaranga cyangwa se ngiye ntafite ubushobozi bwo gutekereza no kuvuga ikintu ko nyumva ariko Kenneth uramubeshya aho ngaho nta nigeze avuga ko wahari umunyamakuru haba amafaranga kugira ngo amuvuge nabi yavuze ngo abantu bari mu mupira imaje bafite ku banyamakuru ngiye ndavuga imaje ntago ari Kenneth imaje y'abakene abantu badafite batazi n'ifaranga batazi n'iki ukurikiye na press conference ushobora no kubigira mu mutima wawe kuko nawe urabafite abanyamakuru wenda ushobora kuba ari bo wirefera cyangwa se ukavuga wenda ari umeze utaratunga radio umunyamakuru wenda ariko ntabwo bikwiye kugera naho bivuga muri public bigumane mu mutima wawe uvuga uti buri abari abanyamakuru barakenye koko ariko nawe uri umunyamakuru ntabwo ufite uburenganzira bwo kwirirwa udusebya uduteza isi ngo nta kintu tugira ntituzi ifaranga ntituzi iki amafaranga nta muntu yavukana ibyo ndabigusubiriramo nta muntu uvukana amafaranga KNC yashatse amafaranga nkuko natwe tuzayashaka tukayabona cyangwa wenda ntibinakunde ariko ntabwo yavukanye KNC yakinye filime KNC yararirimbye sibyo yateguye ibitaramo comedy Kenneth yateguye hari igitaramo ntazibagirwa cya Kenneth buta nicyo gitaramo cyakoze rekoro yo guhomba ariko ngo ateka y'umuziki wa kaminuza ngo arikindeje yaraje uretse n'abacuranzi be hari kindi cyakoje uretse n'abacuranzi be cyakinde azana cyakacaka se ayo mateka hari kindi cyayakuye oya ariko yagiye mu legende hari cyo yigeze gukora muri Alpha Palace azana abatemarigwe bararya asana batumariko baparase bararya icyo kibutare nari mibereye nari komiseri wa sport n'ibyidagaduro niboneye n'amaso yanjye sibyo nta yariwe n'abacuranzi urumva bivuze iki simbi neza kuko Kenneth afite n'indirimbo nkunda African Lady noneho iri kuririmba live ariko byari mu buryo bwo gushakisha no kugerageza gukubita hirya no hino
ashakisha areba aho bizakunda areba aho bizakunda mugiye rero bya bindi ngukiza ubwo bikubitira abandi ntago bikuye ko niba biciyemo komeza kuduku yaye navuye no mu bintu byitangaza amakuru ajya gukora ibintu by'imirasire ibyo yakoze byose ashaka amafaranga byari ubuzima higa nkatwe turabimwubahira arayafite ariko still ntago bimuha uburenganzira bwo kumva ko nta muntu wagira igitekerezo nta muntu ufite ibyo avuga nta gukwiye kuvuga ku ikipe iriya n'irigi y'abakire uri umukene that's too cheap rwose ntibishoboka ntago bizabaho igihe cyose gasogi ya KNC iri muri shampiyona ikiri umunyamuryango wa Ferwafa ikitabira mu rushanwa tuzayivuga ibyiza cyangwa tunayivuge ibitagenze neza iyo ni reality akwiye kwakira tukubahana nta kindi Iyo ni opinion yawe kare. Nero ngewe opinion yanjye. Yari kare nawe. Eh yanjye. Riza ne tubanze kugushimira Fortebet akadomorana wa. Uyu munsi Fortebet ihorana buri munsi abarimo amahirwe ko wagira icyo utsindira. Uyu munsi hari nka Young Africans muri Tanzania iratsinda match yawe y'ikirarane. Kuko nabonye azamu yarazisize ariko nizitsinda ibirarane zirahita ziyicakira. Masimbi ndumva yarakinye iranatsindaho mu kino. Yangira wucyura Man City irakina na Brentford mu Bwongereza bari ibintu byinshi byo kubettingamo Rayo Vallecano irakira Sevilla muri Espagne hari byinshi Fortebet akadomora nawa nabuze numva ejo bundi Rugaju Regan avuga ati Fortebet kiza cyayo ati uranayibona ino yirebye ibona amafaranga kubera hanze kuri last madness biki bitabimpi ishusho yahandi hantu ushobora kupfa gutinyuka kwinjira kandi ugiye kubettinga ari company kona no gusesera kibaze se bimeze bite Fortebet lifta amafaranga menshi pe yabigaragaje ubushize bwo abantu bayiryaga amafaranga y'umurengera kandi irishyura ntekeza ko na company mateka ya bettinga no mu Rwanda ariwe amafaranga menshi mu gihe kimwe nka kwa Fortebet ariko ikomeza kuba ubukombe mu fungura account rero kuri Fortebet akadomora wa njye mu bettinga mukoresha telefone mu internet cyane turi kumwe rero na score laga hariyo mu icupa ndende haribora hani agapeti laga iryo hakubi nta hangover ntaki nira score yo muri kaneti nayo niraga burya iri na peti kaneti baho izi zose rero mu bari bwinshi bukorana na score busirimutse ugurisha to kongeza ya kane muyinywe nzoga ya sportif tushimira rero yo bita chaine plan ni gorofa inzu y'ubucuruzi iri Nyamirambo ku isoko ryo mu miduha nibwo icyuzura aparte mazaho ni 2,203 iyi nimero ni yabo wahamagara 0782 30 24 98 Rikari okay zani igitekerezo rero twumva igitekerezo cyanjye nge ntago ndi bugira inama nkuko mwe mwagiye mugira inama kandi sahubwo ngiyewe ndajya kuri ligue no kuri federation niba umwe mu banyamuryango ashobora kujya hanze akavuga ati ndagenda nkotinga zimwe muri statement ze yakoresheje ku giti cye nka president KNC yarabanje aravuga ati aho kugira ngo mbimbwa nabimva sinchobora aho kugira mbimbwa nabimva sinchobora kugarura gasogi mu mwanda sibyo we ubwe yivugira ko harimo na mafias nkibaza kuri ya ligue ese umunyamuryango gisi nitaye kuba yayigarura cyatayiga nubwo twese twabivugaga icyemezo kigomba gufatirwa KNC ni ikihe ariko ubwo reka ndangize statement yanjye me ku giti cyanjye ndabona ligue ifite gufata umwanzuro ikagira ibihano imugenera bibe bito ariko ahanwe kuko ari yasamagambo yakavuzwe n'umwe mu banyamuryango ngo bigende biceceke birangiriraho yavuze ko ari mizo mafias sinzi niba mafias bazi kubiye zose zashizemo mbi iyo mafia irimo cyangwa se ari umwanda urimo nibyo akoze bikaba ari umwanda n'umwanda ujya mu wundi nyine bigaragara icyo nsaba nyakuba wa Haji uyoboye ligue nitaye ku bucuti wenda babafitanye reka ntandagize statement nitaye ku bucuti baba bafitanye dufite kubona we na Gahigi n'abandi bamufasha kuyobora rig hari ibihano bageneye KNC yakoze amafuti statement zose yakora ashaka kugarura
ibyo vuze sibyo hakabega hano bamubaninge nka match 5 ku giti cyanje bamubaninge nka match 5 cyangwa bavuge ko atazongera kuvuga oh yeah haje muvugize kuko si ubwa mbere mu bwa mbere si bibaye icyo mbona cyo ni kimwe wenda igitekerezo cyane kiraza kunganira cyawe nge Ken simufata nk'umunyabwenge kuko iyo mwumva hari mu buzima bwe bwa buri munsi mukaza akora ku munyamakuru nkundo abantu bagera connaissance generale mu buzima busanzwe yari umukozi wa danger atanzwe nyine mufata nk'umubantu babahanga numuhanga numuhanga iyo mwumvise ibyo byagezeho ni ibintu yakoreye asho kubwira ikintu ukumva utari waragitekerejeho mushobora kuba muri kumwe saa 10 z'ijoro mukanye saa 10 n'ibyiruka bageze ku kazi ikano no muka muri kumwe nda muri nko kuvuga wenda nk'ibyo umupira ugahita yumva kumva ari gutatura nda nk'ibintu bya ntaho biri buhurire ni jambo yavuze no kujya turigarura reka banze bivuge nuvuga ngo Kensi njewe ni advice nge namwihera Kensi kuva kera kugeza uyu munsi mbere wenda byari ku branding ya equipe ye abantu bumve equipe imeze gutya cyane ko harabajya kuyireba kubera we ariko numva ari cyo giye cyiza cyo kugira ngo ibi bintu bito cyo kuvuga nyuma ya match ibyo kujya nge mbibara nka hari bito ku mu president wa equipe runaka numva ko kwiye kubireka kuko bimuteza abantu reka mvuge gutya mushyira mu mutego bimuteza kuko n'umuntu agira reaction byoroshye kuko nyine ararakara byihuse kandi igize reaction akenshi aratangaza aratangaza nibuka bibaye kuri inshuro yigeze no kubivuga ubushize ariko none no kuri match ya Kiyovu cyagiye general amaze gukora interview Kensi nawe yaraje akora interview ikurikiriye ya general yego atangaza ibintu mbona ko bitakagombye kuba ibyo yagombye kuba atangaza kubwenge numva afite kuwonziwe ku muntu spending amafaranga kuri donc ubuzima bamuhanze ya football ntago umwemerera kubaho kuba Kensi tubona muri football cyane cyane muri media atangaza ibintu bitagize Karenzo avuze iki kintu gitekerezaho bya hari ukuntu bibitiyubashye kuvuga ngo abanyamakuru n'abandi bimaze kuba tumaze kandi ubakoresha bivuze ngo nyine ko ntacyo bamariye mu ijambo urabona match ya Kiyovu irangira yime na Gasogi baramubajije mu kurangiza interview sinzi niba warakurikiye press conference ahita hari umunyamakuru ugiye kumaze ataho ya nubundi byo nsanzwe mbaha ndangirije hano mufite uburyo mugenda mu nyungu zanyu hari uburyo niyari gukora ikiganiro n'itangazamakuru abafite uburyo ya influencer na kureba yakurakariye ukabona nyine nta muntu ufite utinyuka kumubaza ikibazo abari hafi ye abari hafi bagire ibyo bamuganiriza match igirangira bamuganiriza bamubwira ati twicare muri ariko natwe media dufite ikibazo oya seriously siko mbitekereza ko ntekereza ko umuntu yasuzuguye itangazamakuru rimwe kabiri gatatu tugakomeza kumutunga mikro Eh? Bibaho. None se urabona umusaza wungirije police insiste. Usko bigeze kumwe. Nago kanga kumutunga mikro n'isi izi nkuru tuba twarayibonye. Nango erega reka nkubwire. Reka dukeneye n'abatekinisiye muri Gasogi. Turabakeneye cyane cyane kubona umutoza mukuru aza katubwira ibi. Ari abantu bashaka izi nkuru. Ibyo wenda ni n'uburenganzira bwe. Oya nge siko mbibona ariko. Ibyo mu gihe atari amategeko abivuza. Oya siko isiyo amategeko. Ibyo akora byo ni byinshi. Kare iyo ukurikiye match irangiye ubizi urebona Florentino Perez cyangwa undi muntu nako afotora amafoto ukabona Kensi hafi match yose ari kuri telefone kandi bavugana n'abantu bari kuri bench ibyo ni bisanzwe ibyo byo nabyemera yabikora ni ibyiwe ariko wenda ku rundi rwanda bavuga uti ntabwo ari byo president kuba atanga amabwiriza kuri bench yaramparasema y'ibiki ararangira akajya ibyo cyambere kirangira kigira mu rwambaruriro technique ko kwambara byo ariko ariko reka twanarize gasoga n'ikipe kina sibyo ni ikipe ye no rugo rwa fukamo ariko ikaba muri Rwanda Premier League nahe umva nje ni advice namwiheraga n'uburenganzira bwe nawe kubikora akaba yatangiza interview nyuma ya match ariko sibyo bikwiye hari abantu menshi amucisha mizisho ku hejuru yabyo kandi nawe ubwe arabizi ko amaskendo menshi yagiye aba cyangwa same scandale zagiye zimubaho nyinshi nino gutangaza nyuma match bitewe na itanse rega ibintu kenshi nabitangaje bitewe nuko yari vuze match ya Kigali bavuga ngo nabaraka ariko twebwe twaranutse twa twarababaye bavuga ngo tugiye guhura n'abantu donc ari match nyine yakaniye rimwe na rimwe akabura nyine icyo avuga
bitewe na result azabonetse muri maje none sasa agashaka icyo nakwita nk'impamvu yumvise yavuze biza gusibangana ibyo yari yavuze byari ibyo ahubwo haba indi mpamvu y'uwo mwanda runaka muri football nge ndibyo numva byaba byiza bikabyana mufasha ndumva ni debat kwa nesoreza aho ngatwajya ku zindi ngingo zitandukanye match arangira kimwe kuri kimwe na commande zombi desirita zitari na mbi ku ikipe ya Gasogi United oya gusa nabonye Sam Karenzi yarapostinze ifoto ya Hemed twayivaho yaramuhamagara niba azongera ku meno mucere nyuma kugarura ikipe yisubiye amagare nakwitabange se hari kibazo kumuhamagara se kumuhamagara icyo bitwaye se nabasha kukwitaba mukaganira no opinion yawe cyangwa se message azayikuduhere nka ko akundi yayitambokeje hari kunaje weriko yanamuhamagara icyo bitwaye sam Emedi nabonye waratanze breaking ya Emedi ahantu yari yicaye Emedi naramuzumye ahantu ahanje aho Fanny Club yajyaga hose sigaye ahicara wenyine Emedi naramuzumye yari ateye agahinda ubwo tunabijyanane n'ibyo muri mu bayovu nyine iyo bya Sadate byo kubatera inkunga yabateje mu mwiryane cyane kuri iriya match bamwe ntibabyumva kimwe uwitwa Makuta niwe ushinze ngira ngo amafaranga yabandikiye message ngo uretse niya Sadate uretse na we Sadate yari yatanze ntabwo kandi mubwira ko turabaze iyo message nyine yari yanditse ngo uretse na Sadate nimukomeza kudatanga amafaranga na Kenny sinari ndayamwaka yego urumva icyo bivuze na Kenny salamwaka nimukomeza kudatanga amafaranga turetse na Sadate na Kenny si arayamwaka ndayamwaka nubitwa Makuta nuzi ararije hano kid nimukomeza kuyanyima ndayasaba na Kenesi ariko kiyuvibeho mu magambo make na Kenesi yayama nubwo turi bukine sibyo yashaka dutsinda ariko tukabaho kiyovu bigenze bite kugeraho itangiye wa mugani gutungwa n'abayimanuye umwanzi wa Kiyovu mu byukuri mu by'umupira ni reyo siko bimeze siwe nabona umukeba wayo ibihe byose mu kibuga ariko mubibazo umuntu rero wabaye perezida wayo kuyitera inkunga ni Kiyovu aka kanyu kuyitera inkunga umuntu ashatse yabifata nko kuyishinyagurira gusa nanone sinarenganya Sadate wayatanze narenganya uwayamusabye kuko ntiyakwibwiriza Ariko yese numva umugani bayirigeze kugura tiki ya sezo witwa Munyakazi Sadate nibyo wenda mu guhangana mu kibuga erega nuko guhangana kuboneka nyine kuko deja makipe ageze mu kibuga nese utekereza ko kare igikomeye ni ugutanga amafaranga cyangwa igikomeye ni ukumenya ko uwo muntu witwa mu kiba yamenye ko ufite crise kugeza ubwo asabwa ko yatanga amafaranga niko kare urumva igikomeye ari iki igikomeye si ugutanga amafaranga si crise wayimenya ariko kuyakira oye nese kuyimenya abantu bose bashaka kubyumva ariwe perezida wa Kiyovu uwabwiye Sadate akakira amafaranga yohoza ari perezida wa Reyo oya si kese yo kwakira igikomeye ni uwamubwiye ahubwo ngo oya mutuyambe birakomeye oya kumubwira ko yabyumva kuri radio ngo Kiyovu birakenye nyine kubimubwira no kumwitabaza icyo ni cyo gikomeye bivuye uwe niho cyaba ikibazo igikomeye nyine rega Sadate wa mwitabaje umunsi amafaranga n'amafaranga ariko uyu munsi twumvikane Rayon Sport iri muri crise abareyo bakumva ngo tuvuge Colonel Richard Karasira sibyo ya wenda uvuga nkande se umuntu wabakoze chairman wa PLC sibyo cyangwa ndi wayoboye ape nabonye yacimpaka ngo yatanze amafaranga yagarukaho yatanze amafaranga yo gufasha Reyo yego byavugwa gute
bishakira inyito none se kare ko mu mateka y'umupira nta hantu nk'umuntu ufite ijambo rikomeye turabona zatanje senare nta muyobozi nko muri APR bigeze gufasha fashije nka ama equipe yafashije ariko hari no tuzi bigeze gufasha si bisanzwe biba bivugwa ariko ntago byigeze ariko ntago abayobozi babyiyemerera bavuga bati twabonye yagufasha inkunga iturutse kwa kanaka yagufasha none se kwenda kwakira inkunga aho Kiyoviri nta utayifasha twese turemeranya hano ko uyu mu jeune uri kuyobora Kiyovu nta bushobozi afite bwo gutunga Kiyovu nta mutunga afite wabuga ngo yaraza gutunga Kiyovu mu gihe gisigaye ntekereza ko umukunzi wese w'umupira w'amaguru waba warakunze Kiyovu ikamushimisha hari icyo yatanga ku giti cyanjye opinion yanjye yagitanga kuko aba abagakwiye kuba bari kuyifasha ngenda kotinga nka mu kibahero umugomba nka honorable makuza yakabaye yintervena abandi bantu nka bakaburimbo bakabaye bintervena hari abantu benshi bafite amafaranga babanyamugi bakunda Kiyovu Sport nibaza ko igihe batari gutanga ayo mafaranga Sadate umukunzi w'umupira w'amaguru kuba yabahereza ibyo bihumbi ijana byibuze n'abakiri bakabona ayo mazi yakoze neza ku giti cyanjye igikomeye abantu bo gukora neza byo ku Rwanda rwa Sadate nta kibazo afite cyane ko nta n'ikipe ari none se kare nta n'indi behind ndetse navuga ati nayatanze kugira ngo wenda bigende bite we yafashije ikipe kandi nko bivuga asanzwe bikora n'abuze na umuntu bitagarimwe n'ibindi wenda afitanye n'ibindi ntituri kuvuga ibyo ngibyo sinoze mbona amafoto amutara mutwe Karimu nawe yagiye gushyigikira Rayon Sports Burundi kuri match ya RRB Karimu se yajanye na Rayon Sports Burundi ibyo si bisanzwe ukore ibintu bya 2014 si bisanzwe yarakira umureyo Karimu iyo foto ariko yizane ntihari se ntago umwizi se ndayiza ahubwo ntago yayihema yari yambaye Rayon Sports yego oya ntago yari yambaye ahubwo yari muri stade RRB i Burundi yari bizwi urumva hari n'abataramo babareyo bagenzi be bari bajyanye icyo gihe ariko niyo yakundaga kuko bivugwa ko yaje kujya muri Kiyovu nyuma ibyo ni ibisanzwe ariko bibaho abantu barahindura muri Kiyovu nyuma yari umureye kuko abazi Karimu mbere kubera yakundaga Rayon amuzi ko ari umureye yego abamuzi mbere rwose ni uyu mutara musige bo muri PR Mukasa kuko bari inshuti niwe Mukasa warajenese cyane ya niwe wamujyanye muri Kiyovu se ko numva bahindukiye subwino ntibuhari kanzi imbere wirike mu foto arahari ariko birazwi kare ntago ari ibangare na hari na ibangare na birimo ariko nzanye ngo rengi sigise kare mu rwose zimana ari kumwe na Claude Krista DLB ako ntago yari yambaye ubururu irapana kereka nimbusha inkuru kwanze no kubica mbishyigikira inkuru yanditswe na Emmy yakoraga ku Nyarwanda icyo gihe kandi Emmy yari yagiye ku bitugu bya Karimu yes nk'umuntu yavuga ati ngiye nk'umuriro ndakumanukanye ibindi uzamimbaze nyuma aratanze Karimu ubwino ntabwo ufite aha ni igihe Rayon Sports itsindira Burundi kabisa abantu bagahagarikwa induru zikavuga ba Prosperi si bo bahagaritswe bwa mbere Karimu ari mu bantu ko yagira Karimu yari yagiye Burundi yari Burundi yagiye nk'umufana se cyangwa umufana rwose se kuki nka Claude batayakubwiye kandi manya Fidel Sasse ngo uhaye inkuru manura amafoto yose oya inkuru ngo uhaye ntagariye kanze ngo uhereze yanyaye Salvatore kwa bizi ko atabeshya Karimu ntigeze akunda Rayon yagiye Burundi nk'umusportif wari ugiye kureba umupira barashaka uburyo babigarura urasetsa barashaka uburyo babigarura mwishwa wa Saidi yari yagiye gushyigikira yanko iki gihe ko bwedawe ngo yanakoreraga mu Bushinwa ngo niho yabaga mu Bushinwa shwa none wumve ko ubwino bwose bo bunahari yes nanjye ndabitse igihe yabaga mu Bushinwa niho yari afite business none hari n'uwagerageje kumwira ati icyo gihe ati impamvu yari afite aho ahuriye na King Waji ukuntu bakoranaga ariko ibyo ni ibisanzwe ndi gushaka kumvikanisha ko ari ibisanzwe noneho bita Saidi Nyirakaboko muri Rwanda de naza muri kumwe n'utwa Axel Nyirakaboko ke azongera akazane ejo uramuramuze uyu muntu uri kumwe na Claude uramuze Claude mawe ni tuzi ko ari umuntu warebye umupira cyane kuva kera uramuze umuntu reba umuntu wambaye ingofero y'umukinnyi uramuze nta ntabwo ari umukinnyi ni umuntu usanzwe
Mwono tukwa Karimu omuri Kiyovu. Ye baba we. Karimu no Kiyovu rwose abantu baramutangira ubuhamya. Niba yaranagiye yo bati yagiye yo. Manifi we scrolling inkuru urebe hasi kugira hasi. Kugira hasi. Umureyo. Oya. Ubu ni umuyobo. Ubu ni umuyobo. Cyere ko yari umureyo. Ukuri. Ariko bivuga ko ibintu by'umupira ngo atabijyagamo cyane ubundi. Byari ibintu biraho ngaho. Cyane ko ibintu bya na showbiz yane bibagamo cyane. Naza kukubwira ubundi bwiri. Off mic. Kuso ubundi sayi ubwo simwe no babose na Said habiya kare. Kare ndi yabivuze n'ubundi. Ku mama we ni mushiki wa Said. Nabareyo. Nabareyo. Said singa yabwe na reyo. Yewe. Ko basari dari umureye bivuze ko na Karema ahita bumureye. Zetaifa Papa Osborne Rwanda Day ya Rwanda Day bitahoraho Saidi Habiyakare ndetse na Taifa Bruno ari bari hari abazatubwira ariko Rwanda Day uko byari bimeze nabonye na Fabrice Arario eh Shema bari bahara bati abanyampira bari yo hariyo Haji Mudahera no President Gorilla hariyo Vice President wa Kigali hariyo President wa Kigali hariyo Badani hariyo Hariyo ba Sheikh Hamdan Habimana. E Sheikh irariyo. Yes, hari abanyamupira benshi cyane. Kabisa. Okay, twajya mu yindi mikino. Yagiye yiba. Yes, ubwo ni match ya Kiyovu ndetse n'ikipe ya Gasogi bwo yasize Gasogi nyine ngarutse muri championnat. Andi match rero yaberaga i Musanze n'ikipe ya Musanze. Gasogi izahura na APR. Muskari yazo ngapere ikomereza kwa kaze nyuma rero rwatubyagira cyaratoroka bakarenza atangiriye tatuvuze tubanze tuvuge championnat Rayon Sport turegera